amateka akagiye rero ni maremare yongeye ku bukungu inkingira akageyo nasanze uburyo bw'imihingire yabo budasobanutse cyane ko barahingaga ntibeze bitewe n'ijuba gisi ryahabaga ngiye mpagera 2019 nasanze ikintu cyanjye no guhinga imboga ntacyo bazi ndenye no guhukurya imboga ntabyo bazi ubuzima bwabo bwo kunywa amata gusa ndetse banibera mu ishyamba baragira amatungo ikintu cyashishikarije kwinjira mu buhinzi bw'imboga n'imiti ya gakondo icya mbere hano kajyayo nta mirire myiza yahabaga icya kabiri ku bijyanye n'imiti nuko abantu benshi bakundaga kurwaragurika izo ndwara rimwe na rimwe zikaburirwa imiti ari zikaburirwa igisubizo ariko tumenye yuko muri umushinga hazamo ibintu bijyanyemo n'imiti twumva ko bizatubera igisubizo mu baturage nyuma yaho Thrive imaze kuhagerera hano kajyayo basobanukiwe uburyo bwo gutunganya ubutaka cyo ni cyambere basobanukirwa uburyo ki bahinga imboga bakoresheje ifumbire y'imborera cyo ni cyakabiri basobanukirwa ndetse n'uburyo ki imboga zigiye zifite umusaruro ku buzima bwabo bwa buri munsi iyo maze kwezi umuryango wanjye hari n'izisaguka iyo zisagutse rero mbasha no gusagurira isoko ubundi umushinga utaraza ubundi kajyayo ari ubutayu abaye impinduka ndetse mu bihe bizaza buri munyarwanda wese azaba yaravuye mu mirire mibi yarageze mu mirire myiza ziri mu biribwa badushishikariza kuba twarya kugira ngo twirinde